Chérie Dabi. Ariko se papa, wowe wabaye amahoro? Ako se chérie, habaye iki? Ariko se chérie, umunsi umwe, ibiri, itatu, ine utari mu rugo, naho usenda gusuhuje urabyanga. Ariko se papa, wowe nta nubwo wibuka ko uri umushumba uragiye intama z'Imana? Ese muzi uragiye, njye ntabwo ndimo? Basi wancuje, chérie. Yego koko, urabyivugiye, ndi umushumba. Umva madamu, utantesha Yesu, agakiza nkakarambika hasi. Ariko se pastor, agakiza ukakarambika hasi? Nkakarambika hasi, nta soni. Ariko se pastor, chérie, ni iki kintu nakosheje? Niteguye gusaba imbabazi, ariko umbabarire twongere tubane. Mperuka amahoro mw'uru rugo, umunezero, umunsi wa mbere narugezeho. Indi minsi yanjye yose ndumazemo. Cyo kora, reka nigomeze nihangane, wenda nazagera i Kanani. Ndabona banzaniye n'amazi. Yanywa byibura se, nta nubwo ufite Amazi niyo nyakiriye. Ntufite inyota se? Amazi. Chérie? Amazi, nywa amazi, mvuye ku rugendo, amazi niyo nyakiriye. Ayiwe! Nawe gendera. Wowe ushobora byose kandi uzi byose, ni iki cyatumye wemera ko njyewe ngera kuri iyi si? Ubanza nyine mu nda ya mama nta munezero nari mufitiye. Nageze ku isi nisanga mu minsi y'imibabaro n'agahinda. Sinagize amahirwe yo kurerwa nk'ababyeyi nk'abandi bana, nta nubwo nibaza nimba naravukiye icyenda nk'ayabo. Narezerewe ubwo wambwiraga ngo ngiye gushaka, none umugabo nashatse we ni umusaraba urenze iyindi yose nikoreye. Nizera nk'Imana ishobora byose. Papa, wowe nizera wenyine, nasanze nta wundi ku isi wo kwizerwa. Ndakwinginze basi mama, woroye umutima wanjye. Nta wundi nizeye, ni wowe gusa. Yawe ntabara. Hari impamvu nyinshi. Ikirere ukuntu kimeze, ndabona ikirere kimeze neza. Ubutumwa ariko ugomba kubuvuga neza rwose. Imana yampamagaye iranzi, ngomba kubuvuga. Chérie, papa we. Urambaza iki? Chérie. Urambaza iki? Papa we, ni ukuri, reba iyi nzu uko uyisize, habe nta kintu kiyirimo. Ndakwinginze, mbabarira umpereze amafaranga basi muri firigo. Ese ubwo urateta kuri nde? Nese chéri, turarya iki? Ni njyewe uteta bigeze aho? Umva nkubwire, amazi ari muri robine arimo, akarima k'igikoni karahari, musorome imboga mushyire mu mazi murye. Urakoze chéri, basi rengera uyu mwana n'uyu. Umva, iyo miteto ndayikwiyamye wa mugore we, iyo miteto ndayikwiyamye, utazongera kumbwira ibintu nk'ibyo ngibyo. Gusa kuko turongera tubwirirwe. Nakubwiye ibyo murya, murya ibyo ngibyo. Muraho neza. Ahimbazwe. Muraho, muraho, Imana irabarinze. Mama Pasiteri, uraho neza? Uraho neza, umeze ute? Aho gake gake. Asa wikicara hasi, reka tukuzanira agatebe wicaye. Biteze. Uyu mushyitsi se kandi? Inzara imeze nabi pe, inzara iranyishe. Eh? Mugize icyo mumfasha mwaba mukoze. Yo. Chéri, chéri, uyu muntu akababaye, urabona arababaye pe, arababaye cyane. Wamurebeye nibura nk'ikiro nibura cy'umuceri n'inusu y'akawunga, wenda n'ikiro cy'ibishyimbo, mugeragereze. Urabona akababaye, do urabona arababaye cyane, kandi twaherewe ubuntu, tuzajya dutangira ubundi. Ariko oya, byere kukugora, reka byere kukugora, n'ubundi twazajya kugura n'ibindi tubimuhaye. Reka muhe amafaranga ahubwo ajye kwigura, reka mufashe do, ndabona ababaye cyane pe. Wihangane, wihangane, Imana irakuzi. Wihangane rwose, Imana irakuzi. Reka akira amafaranga, aya mafaranga Yewe. ni 20,000, 20,000, ndumva wakwifashisha rwose, twakugirira Pasiteri, akamaro. Ayo yose mama Pasiteri? Ariko mama we, abantu bahawe umugisha, nawe ukore ku Imana, murakoze. Murakoze cyane. Imana, Mama iyi Imana. Yo, Imana yari yarabivuze, yari yarabitubwiye. Mama Pasiteri, ni ukuri ku Imana, murakoze. Buri Imana yari ikuzi. Pasiteri, ni ukuri ku Imana, Imana irabivuze. Imana yari ikuzi rwose. Yewe. Mama Pasiteri, yo, Imana isubiza aho mukuye, ni ukuri ku Imana pe. Ubu ndishimye, hano wanjye baragiye barari baragenda yewe, murabeho. Murabeho cyane. Murakoze cyane. Chéri, none se twe? Nzakubwire kangahe kumva nk'imiteto? Nese chéri, twebwe turabwirirwa. Nakubwiye ibyo murya, mugende murya ibyo ngibyo cyangwa mujye mu buri muryame. Byibura nanjye niyo nza kuba umusabirizi mw'uru rugo, ahari simba umugore nari kujya mpabwa, wadusigaye n'1000, chéri. Nyatanze utareba. Umusore ashize. Hari andi ubona nsigaye, kandi iyo mitwe tuyigabanye, iyo mitwe tuyigabanye, ni umurenge ubu uyigabanye. Umurimo mwiza, chéri, Yesu mu bantu. Ntukomeze kunyereza, reka nigende. Ariko simari nzanyura mu nzira y'umusaraba, izarangira ryari? Karibu, karibu, karibu Serivyo. Mama Pasiteri. Kame. Muraho neza? Uraho neza, Teri, uraho neza? Muraho. Ego. Amakuru se? Yesu nashimwe. Yesu nahimbazwe. Umeze ute se? Meze neza. Eh, umeze neza, ndabibona. Yo, sindagira rero, ihangane uzanira agatebe hariya mu nzu. Ndabona utorohewe nawe. Yorohewe. Ndabona utorohewe. Uhaguruke. Kankazana. Tube tuganira tumara amazi. Mama Pasiteri, none se ni wowe uri mu rugo wenyine? Ni njye ndangiye nyine. Ewe. Teri. Karame. None se amakuru? Amakuru ni meza. Sha, ugize neza kunsura. Irungu ryo muri uru rugo agatsindwa n'Imana, mba nicaye nahaguruka. Ndi njyenyine muri uru rugo. Urakoze ni ukuri mama kuza kundeba. Nta kibazo mama Pasiteri, nari ngukumbuye ntushobora kubyumva. Ku rusengero wateje irungu, noneho tuba twikumburiye za story zawe na Pasiteri z'urukundo. Cyakora cyo reka nkubwire mama Pasiteri, mu buzima. Mbese nimba ari ijuru ryaje rikabazamo mukaza ku itorero, ni ukuri narishimye. Mwarakoze munyubakira urugo ntashobora kukubwira. Urukundo rwanyu nyine mbese muri ba role model bacu. Iyo nibutse uburyo ki umugabo wanjye yari yaranzonze, ariko twabona uko mwitwara mu rusengero na pasiteri, twabona pasiteri avuga ati: "Mutima w'urugo wanjye", mbese byaratwubatse. Do, hari ingo mufashe mutya. Reka. N'urwanjye rurimo. Koko se? Uribuka ukuntu nari narazengereye, ariko mado Ndabyibuka. nari narazengereye, ariko urukundo rwawe, pasiteri akagaragaza urukundo agukunda. Hari abagabo muri ririya torero ryacu byubatse. Ii, cyane yaratwubakiye. Umugabo wanjye, uzi ko wari uzi ko atagisinda? Hey, ubu ushobora kumbwira ngo Fisi yaretse inzoga? Yewe, ntibishoboka nawe dawe, uri kumbeshya. Asigaye ari umukuru w'itorero. Yewe Mana, akira amashimwe. Ntabwo pasiteri yabikubwiye? Ntabwo yambwiye. Yego, mama. Ako pasiteri nawe, Mana, Yarabatijwe. n'umwana mubi. Yarabatijwe, ubu ngubu ari mu murongo mwiza. Ndetse abantu banambajije ngo umugabo mwiza ninde? Revisi wanjye. Ni iyi nzobe se n'uyu mubyibuho? Nawe Nawe urabibona. bikubaka. Umva, naratengamaye. Naratengamaye cyane. Cyane, nishimye. Ubu ndakubwiza ukuri, papa Gwiza ni umwana mwiza, ni umugabo mwiza. Ubu ushobora kumbaza ngo umugabo mwiza ku isi ninde, nkavuga nti ni umugabo wanjye. Ii, ndabibona mama, ndabibona. Dore ukuntu usigaye ungana. Ubona ni ukuri, ubundi nari narakokotse. Narabibonaga, ariko ni ukuri Imana ishimwe. Nuko terese mwana wa mama, uru rugo uruguyemo. Ubu rero simpaguruka, nta karimo nakora, shwi. Biragaragara. Ariko si ubu noneho kuruguyemo, ndaguhiye. Njyewe rero ubu ntunzwe n'agatoki, niko ndya n'umwana mbonaga ko inzara imwica, aba yigiriye kwa nyirakuru, akaba ariho arya, nuko nanjye nkakomeza ndya uru rutoryi gusa. Ubu se koko uru rutoryi ruzagutunga n'ubu utwite? Ii, rurantunga, nirwo rwonyine mba numva nshaka. Yewe, naho ubundi njyewe nta kibazo, nari mvuye mu rugo. Oya, nta kwihangana, ntabwo nshonje, ni ukuri. Ahubwo nuko navugaga nti ariko uwanyaruka nkareba mama pasiteri. Ni ukuri. Twari twahuye na pasiteri rero, arambwira ati: "Urarwaye." Ndavuga nti rero reka ne kwihugiraho, urabizi ko iyi si nayo iducanze. Ndavuga nti reka ne kwihugiraho. Oya, nta kundi kurwara, ni intege nke z'abantu bameze gutya. Nta wundi Ubwo rero ni mugabo umugabo mfite. Ni umugabo. Abagabo se ntubazi? Yari Ni intege yambwiye nke ati zose. ararwaye. Ariko se ku rusengero ni ukuri nanjye ndahakumbuye pe. Urahakumbuye, natwe turagukumbuye. Ariko muhumure, ndi hafi. Uri Ndi hafi? Ndi hafi. Uri hafi kubyara wenda. Ndi hafi rwose, humura. Ariko turagukumbuye, ubyumve. Mufite ingo nyinshi mufashe gutya, mufashe gutya. Erega ni pasiteri ayoboye abantu, umushumba ayoboye inama z'Imana. Ni ukuri. Nta kundi byamera. Yewe rero, ndabona nkurebyeho, nzagaruka noneho nje nta n'akantu nkuzaniye, mbabarira. Oya, nta kibazo, urakoze. N'ubundi ifuni isibagara ubushuti ko ari akarenge, mwana wa Nibura mama. ejo nzaza. Ni uko ikibazo ubu se ko nta n'umurima w'intoryi ngira, ukaba arizo ubashije? Nizo mbasha pe, ubwo nta kundi. Ntazo ubasha. Ntacyo, uzarebe n'umwana yagerageza, simfite se n'umwana. Ihangane. Yego. Nzaza. N'umwana. Nzagaruka. Nzagaruka. Nzagaruka, nuko Wowe ni se amakuru y'ubari? Ari aho, aba yigiriye kwa nyirakuru nyine, inzara yamutsinda muri uru rugo, simbasha guhaguruka. Ariko rero ukwiye kureba umukozi, urumva aho igihe Amaze kigeze. igihe. Pasiteri aba ari mu butumwa. Yaragiye umukozi nawe yamaze iminsi ari iwabo, yagiye ambwira ko buri bucye agaruka. Ndamutegereje, ndamutegereje. Nibyo. Ndaza kongera mpamagare numve. Yego. Ahuye. Rero Rero ndumva nataha nkurebyeho, aho hasigaye nzaza kugusura tuganire. Nanjye hari inshingano nyinshi mba ndimo, ndetse n'umugabo wanjye aba ankeneye. Ni ukuri ariko Mana, Imana ishimwe pe. Wumva urukundo ni rwose, nsigaye mbura mu rugo akavuga ati: Kandi ndabibona. "Teri, uri hehe?" Yego, koma. Mwiza wanjye, ya magambo pasiteri aba avuga wagira ngo ni copy paste ku mugabo wanjye. Ya magambo aba avuga: "Mutima w'urugo, mwana wa mabukwe", umva niyo mbwirwa nanjye nyine, ni kubona ngana wa mubyeyi we. Rero nkurebyeho, reka ngende nanjye njye kwita ku mugabo. Teri, urakoze pe, urakoze nubwo nta bisanga. Ubu nshobora gutinda gato, telefone: "Urihe, urihe?" Asigaye ankumbura. Ariko. mwana wanjye. Dore mwana wanjye ufite imbaraga. Bimeze asigaye rwamagana. Nakubwiye ngo mu bagabo beza ku isi. Uzi ko ntawe utakira. Mani keri, nzahaguruka aha. Yewe, oya, byihorere ma, byihorere, ni ukuri ndabibona. Nturenganye. Ntabwo nakurenganya, ni Nturenganye ukuri. mwana wa mama. Ngakomeza. Nzasuhurize bo ku rusengero. Nzabasuhuza. Uzababwire ngo Ariko ndabakumbuye. ndagaruka vuba. Karibu ni ukuri. Uzababwire ko mbakumbuye. Yego, murakoze. Ndabatashya. Yego. Uti ku mwami. Yego. Se uyu nguyu ukagaramye hagahari ku kibundi? Papa we, ese waje? Karibu. Ntabwo mbona. Agatotsi kari kanyibye. Kakwibye, kari kakwibye se, kibye bangahe? Agatotsi kari kanyibye. Kakwibye, kibye bangahe se? Mwiriwe muteze? Ntabwo mbona se. Bagize amateraniro meza. Gusa urambaza iki? Ari mubajije niba amateraniro yabaye meza. Ni ibiryo se uri kumva? Ni ibiryo uri kumva? Ese uyu munsi ntabwo turya? Uyu munsi turi mu masengesho. Ko mbona nta kintu wateguye? None se papa, wowe ujya kuva muri uru rugo, ntabwo nakubwiye ko nta kintu kirurimo? Ese nariteguye iki? Sinakwatse n'amafaranga 1000 y'igiko, ariko wayampa. Ngira ikintu nari gutegura kiri muri uru rugo. Ni ukwihangana, ni ukwihangana, nta kundi, nta kirurimo. Nkihangana simbone ibiryo ngeze mu rugo, niko kwihangana uvuga? None se ko nta kirurimo nari gutegura? Ngiye ngo nihangane, ngeze mu rugo simbone ibyo kurya, ngo nihangane? Ariko papa we, uzi n'ikindi? Ibi bintu ndabirambiwe. Urabirambiwe? Ibi bintu ndabirambiwe. Urabirambiwe? None se mbwira, ni iki nakoze basi ngo ibintu bihinduke? Buri munsi nduru ngaho, ntacyo usiga mu rugo, urabibaza ibyo kurya, ubuze urabibaza bikure. Ariko kuki wigira nyoni nyinshi? Kuki wigira nyoni nyinshi? Sinakubwiye ngo nikorere akazi k'akantu? Akahe? Ntabwo nakubwiye ngo njye kwicururiza amayinite, nijye nibonera amafaranga? Wabwiye ngo iki? Wabwiye ngo Ngo amayinite? Amayinite. Ntabwo se abandi bayacuruza binjiza amafaranga? Mama pasiteri, ugacuruza amayinite? Nkayacuruza. Ariko nkaba Byazavugwa hehe? Ibiki? Si umurimo nk'uw'abandi bose bakora. Uzi ngo wagusha ugiye ku muhanda gucuruza amayinite? Uzi ngo wagusha uko zingana? Nta soni, ngo amayinite! Zingana gute sera? Zingana zite? Ntabwo bishoboka, icyo ngicyo ukikuremo, uzashaka ikintu ukora kizima. Oya, uza kundeka se? Uzashaka ikintu ukora kizima. Ese urivugisha gutyo, wivugisha gutyo, aho byahereye ntuhazi? Mbwira nyine byahereye, ariko amahoro aboneke mu rugo, kuko inda birambuwe rwose. Ubu sinzabura kumarira kugeza ryari? Inda ntwite ibi nzengeze. Oya, mbwira icyo nakojeje ariko birangire. Nimba ari n'icyo umbwire tunatandukana, ariko mbona amahoro. Ntabwo nshobora gukora divorce, ndi pasiteri. None se turabana ko tutabanye bimara iki? Waretse nkigendera. Urwishigishiye ararusoma. Njye ndi pasiteri, ingo nyinshi zubakiye kuri njyewe, ntabwo nshobora gukora divorce. None se zirubaka urwacu rusenyuka, byo bimara iki? Niko. Ndeka nigendere ubundi. Wigendere. Nigendere nyine. Hama hamwe, ibyo bibazo byose niwe wabyikururiye, hama hamwe. Nabyikururiye nde? Umuriro warawucanye gahote wowe. Ariko si Wowe. Nagize. Wowe. Nagize. Wowe. Ubu se nagize? Niko. Ariko chéri. Ngewe njya kuba pasiteri, twari tubonye amahirwe 100% yo kuzamuka, tugatumbagira, tukagira inzu nziza, imodoka nziza. Imana yari impaye umugisha kugira ngo ngende nizamukire. Imana yafashe umugisha iwushyira mu biganza byanjye, none wowe wegeza buri munsi, buri munsi. Ese niba Imana yarampaye umugisha, buri kanya ukawirukana, buri kanya ukawirukana, ubona amaherezo yawe azaba yayo? Imana impa umugisha, urangiza uwirukane. Imana yari iduhaye umugati, yari iduhaye umugati, twagombaga kurya amafaranga abakirisitu, natwe tukazamuka, tukubaka etaje, imodoka nziza vewiti, natwe tugasirimuka. Igiye kurya, igiye kurya, karya umuriro. inama. Uvuze ngo iki, mama wawe? Uvuze ngo Uravuze ngo muzageze ryari kwiyambika uruhu rw'intama? Ngewe ubwo ndi ikirura? Uravuze ngo ngenda ikirura? Urabyivugiye. Ngenda ikirura? Urabyivugiye. Mama wawe, ngenda ikirura? Urabyivugiye. Ndi ikirura? Itorero nyobora, ingo nyubakiyeho, ngewe ndi ikirura? Urabyivugiye. Ni ubwa mbere ngiye gukosora umuntu, mama. Ni Imana. Oya, oya. Ni Oya rwose, wibuke ko mwite chéri. Ni Imana yandemye, ntiyanyise ikirura. Wowe urica njyewe mwana mucyaro. Genda ikirura, reka nze ngukosore. Ni ubwa mbere ngiye byanze nkwereke uya kandi nkwereke ukosore ubundi. Ngwino ngukosore, ngwino ngukosore aho batareba, ngwino ngukosore kuko Kuri pasiteri. Ndakwica, ndakwica. Pasiteri, chéri, pasiteri ntabwo Oya, ngenda ikirura sha. Uretse nkwereke ngukosore. Oya, ngwino. Owe na neza kaza kujyana aho owe adashobora kugera, ngukosore mu cyumba, ndagukosora, urabibona? Uri kunyica, chéri, uyu mwana. Oya, ngwino ngukosore, ndakwereka, ndakurikiye. Ngenda ikirura, ngwino nkwereke uburura bwanjye, nkwereke uburura bwanjye, uburura bwanjye bushingiye. Oya, reka nkwereke uburura bwanjye bushingiye. Ngenda ikirura, ngenda ikirura. Ndumva urimo witakisha. Urimo witakisha. Are wazibonye ingaruka. Ariko mama wowe wagiye unyumvira, wagiye unyumvira, wagiye unyumvira ko izo ngizo ari ingaruka z'ibyo byose. Shinyiriza, shinyiriza nawe biriya, wibuke ko ibivuga ngo abagore mugandukire abagabo, ariko wowe reka da, wagira ngo wariye intumva. Wagiye unyumvira. Gusa nzaramuka ngize aho mbyumva, nzaramuka ngize aho mbyumva, noneho nzakuba ako gatanu. Ubitege amatwi kandi ukuruguture, ubyumve, ubishyire mu gutwi kwawe. Shinyiriza, shinyiriza, wararwishigishiye, komeza urusome rero. Gusa ushatse watangira kwiga kumvira, ibintu bigatangira bikajya mu buryo. Gusa nkazaramuka ngize aho mbyumva, noneho nzakuba gatanu cyangwa se ururimi rwawe ndukate, ndukate nkuhindure ikiragi. Wabyumvira? Yemwe, harukomanga. Chéri, ni ukwihangana, chéri, ni ukwihangana. Ni karibu, ni karibu. Muraho. Muraho neza. Mbere cyane. Muraho, muraho, muraho. Yesu ashimwe. Iteka ryose ashimwe rwose pe. Muraho. Muraho, muraho, Yesu niyamamare. Yesu Ma niyamamare. pasiteri, mwabaye? Mumeze mute se? Kambaza. Mumeze neza. Reka mbazane agatebe. Yesu we! Nuko byagenze. Mama pasiteri, ni uku byagenze, yewe. Kumwe ni Pole. ukuri. Pole, pole. Twabyivana byoroshye twe tuzi ko byageze kuri rwego. Ngewe rero reka nicara. Yewe, mwakira agatebe mwe mwicaye hasi se n'abantu. Nta bintu bitoroshye, pasiteri. Muzi ibyo nahuye nabyo? Ni ibibazo gusa, ni ibibazo, ni ibibazo. Rero. Avuta utamutoneka, dore ahantu hose nkora chéri wanjye yarahononekariye. Yewe. Ubu nanjye simukuraho, ahantu hose nkora aba ari mataka gusa. Ntavuga, ntagira gute. Ahubwo Imana Ni ugutaka yakinze gusa. akaboko. Ukuri kw'Imana, Imana mwuje ihabwe icyubahiro. Ni ugutaka gusa. Gusa Imana yo mu ijuru, musanze nari ndimo nshima. Twari tubuze abantu Nari ndimo babiri. nshima rwose. Twari tubuze abantu babiri. Imana yo mu ijuru yaramurinze. N'umutwe urashyushye. Gusa ahinda umuriro. Arahinda umuriro. Imana yaraturinze rwose. Mama Ndebera. pasiteri, Imana yarahabaye. Kugira ngo azane ipfunira bene kariya kageni we. Ni ukuri we, n'ukuboko se kwaravunitse. Yaba we. Chéri, chéri, chéri. We. Yo, reka nze musukire akaji. Reka. N'agasosi kamunaniye, reka muzane akaji, wenda ko yagashobora. Ariko chéri, urabona ko afite umurwaza mwiza. Ni ukuri, erega pasiteri, iyo aza kuba afite umugabo mubi, yewe we, yarwita. Ya, pasiteri wacu ni umuntu Chéri, mwiza cyane. gerageza kano kaji, gerageza kano kaji rwose, chéri, gerageza wihangane, ihangane rwose, ihangane. Nibura ngo Yawe. Ihangane, ihangane ugerageze, dore isosi yakunaniye, isosi yakunaniye n'akaji kakunaniye koko. Shaka umureke. Ihangane ugerageze gatoya. Uriya aba yiyumva. Dore mwa bantu mwe, dore ni uku nguku bimeze. Ku mugani. Dore ni uku nguku bimeze rwose pe. Ujye ugerageza, pasi. Isosi yamunaniye, n'akaji karamunaniye, ubu ngubu kumurwaza rwose pe. Urugamba. Naho Imana ni urugamba. Mwarahagora. Gerageze tumusomeshe. Wenda mugerageze. Wakwihangane, mama. Oh, Yarahuritse. Yo, chérie, ihangane ugasome, ihangane ugashome se. Yawe, rekera rekera. Umusukire n'akandi wenda ubwo ari uri kumusukira wenda abantu. Nese pasiteri, ubundi mu by'ukuri byagenze gute? Dore mwa bantu mwe, mukagira Imana mwe. Amagare yahariya hepfo kuri kaburimbo, hahandi hamanuka. Yewe, dore ni igare ryamugize gutya. Wowe. Ni igare. Yariwe n'imbwa ya kavunati. Dore igare ryarahurudukaga agiye guhaha, kandi buri gihe ndamubwira nti ntagume mu rugo muhahire, akavuga ngo reka niyandayande, ngo hariya ku isoko ngo ni hafi. Babara ko ari kurira. Chérie, ihangane, ihangane, ihangane. Niko. Niko wazanye mfunira baba babaramo imbere. Ihangane, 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 chou, ihangane. Dore ni uku nguku turara ijoro ryose, ni ijoro ryose. Ihangane, chou, ihangane. Komera mama, komera, ni ukuri Imana yarahabaye, yarahabaye. Ni Imana, ni Imana, ni uku dusenga Imana, Imana ni ishobora byose. Ni ukuri. Imana yakinze ukuboko. Kinze ukuboko. Dore ngira gutya nkamubwira ngo ajye guma mu rugo muhahire, muhahire, yere kwirwa yivuna, dore arakuriwe, ariko akavuga ngo reka nandare. Niho yahuriye n'ibyo bizazane. Mama, Imana icyubahiro. Oh, icyubahiro ni icy'Imana. Amina, ni ukuri. Warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe. Yarahabaye. Amena. Musanze rwose nandi mushima Imana, mvuga nti: "Mana, warakoze kundindira umufasha." Amina. Oh. Amina, amina. Nandi mushima Imana. Warahabaye Mana we, warahabaye cya gihe. Chérie, ni ukwihangana. Dore rwose, dore ni uku nguku None bimeze si rwose. ubu, Bababara. Byibuze ubu murabizi neza ko umwana ari muzima? Oya, umwana we ni muzima. Twaciye muri échographie, barasuzuma, basanga umwana we nta kibazo afite rwose. Usibye kunanirwa k'umubiri, ariko umwana we ni muzima. Ubundi si ubu mama pasiteri, ntuzongere gutega igare, ni ukuri. Ntazongera tuza. Ntuzongere. Ibintu ubona ko bikabije rwose. Noneho anatwite, yari yakosheje rwose, pasiteri. Nkamubuza nti rwose reka nkuhahire. Akavuga ngo reka niyandayande. Yewe. Kandi murabizi, njyewe umugore wanjye Rwose pe. nta muntu wandusha kwita ku mugore wanjye. Rwose twese turabizi. Ntimubizi? Natwe waratwubakiye. Ntingize. Pasiteri, Muzi ukuntu rwose mwitaho. Natwe urugo rwacu ibyo twabigeho binini. Bwa businzi, bwa buraya mwari munziho, sinyibukora. Rwose pe. Narahindutse kubera mwebwe. Niyo Twabigiye. mpamvu nshimira Imana yanjye, kubera ko nawe wahindutse. Umugore wanjye sinyimuca inyuma. Sinyisinda. Amena. Rwose Imana yo mu ijuru ntako itagira. Erega buriya iyo tuvuga gukomera kw'Imana, tukavuga kugira neza kw'Imana. Amina. Tukavuga ko Imana yacu Amena. Amen, tukavuga ko Imana ari rubasha, nta cyayinanira. Ibyo si imirimo yanyu. Pasiteri, rero tubarebyeho, reka natwe tujya gukurikirana ibyo mu rugo, ariko dushimye Imana cyane ku bw'uyu mubyeyi, Imana yaramwimanye. Oya rwose, ni iby'agaciro, ni iby'agaciro gushima Imana, kubera ko nanjye nari ndimo nshima Imana ko yamwimanye Ni pe. ukuri. Mama pasiteri, ukomere, wihangane, ni ukuri. Chérie, ihangane, chérie, ihangane. Tuzagaruka tubasure. Ihangane. Tuzagaruka. Ihangane. Rero mureke umutware wanjye asenge, ashime Imana, hanyuma dufate urugendo tugende natwe. Yego, Imana niyo ya mbere. Tuzagaruka. Ariko yakoze biriya, yamurinze iriya mpanuka, ndatekereza ko ikimuhagarara. Imana. Amen. Kandi ni umugore w'umupasiteri. Imana agomba kuhaba, natwe twese tuba dusenga. Oya, yakoze biriya ntaho yagiye. Amen. N'ibindi izabikora. Yaramurokoye. Iramwimana. Dore buriya Satani yashaka kumutangamo igitambo, ariko ntibyakunze. Imana yamurinze urupfu. Kuko Imana nsenga ntabwo yari gutuma mbura umufasha. Pole, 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 pole. Mureke rero dusenge. Reka twiragize Imana, natwe tugere mu munsi wo kureba. Tugomba kujya tubyereka Imana, tugomba kujya tubyereka Imana. Imana dusenga. Pasiteri, dupfukame rero duheze Imana icyubahiro. Chérie, mwegera natwe ni kare. Chérie, chérie, humura, humura, Imana iracyakurinze. Iracyamurinze, iracyaguhagazeho pe. Amen. Duheze Imana icyubahiro. Iteka Mana yacu, Oh, gitare kongera gikomeye. gushima ko waturindiye umuryango, Shimwa. ukaturindira ubumwe bwacu Nyagasani. Data mwiza, wabanye natwe. Waraturinze. Murinda. Undindira madamu. Murinda bizazane. Ubwo igare ryari rimugonze. Wese cyubahiro. Oh Yesu, Mubyeyi shimwa. mwiza, rero twagambiriye kuza gusura pasiteri n'umufasha we, uraturinda, dushoboza Nyagasani, tuguhaye icyubahiro. Watubereye Imana. Data mwiza, abanye natwe. Warahabaye cya gihe. Dore Narakubonye mu bikomeye. mu biganiro. Yesu Turinda Kristo. mu maza n'amajya. Oh, shimwa, habwa icyubahiro. Rwose Nyagasani, turakwiringiye. Mubyeyi mwiza, rero turakweretse umubyeyi wacu urwaye, umukize. Imana, umukize. Maze bane nawe, bane nabo muri uru rugo, maze Data, Oh. tuzakomeza dushime izina ryawe. Shimwa, habwa Twongere icyubahiro tubone Yesu Kristo. Nyagasani bagarutse mu rusengero. Amen. Mwongere ukomeze. Hallelujah. Nyagasani, dusubukure izo twasubitse Nyagasani. Amen. Twari twaramukumbuye, twari Nyagasani rwose abona akababaro dufite ku rusengero rwacu. Data mwiza, Oh. twizeye ko kandi Wakebese nkirabese digebe. Oh. Rero uduteze Oh. amatwi, uratwumva. Uri Imana, warahabaye, warahabaye. Tuzi ko ushobora byose. Wabaye Imana. Warabikoze Data, tuzagereho icyubahiro. Amen. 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 Chérie, chérie, ndagutonetse shuri. Mama pasiteri, umwana uzakira. Azakira. Kandi tuzakomeza tubasengere. Ubwo chérie, ubwo umwana ameze neza, nicyo kintu cya mbere na mama we. Urumva aya ni amaraso mbona asa nkaho yipfunditse, bizagera. Kandi natwe ku rusengero tugiye gukomeza dusenge. Igare ryari mwishe. Ntazongere gutega igare. Ryari mwishe. Chérie, reka rero. Nuko se kurwaza uyu muntu rero ni ibibazo. Utubuto. Ni ibibazo. Pasiteri. Pasiteri, rwose ugende ukora ku isoko, Ndamugurira icyo abasha. murebere utubuto yongere amaraso, abona ko yarazahaye. Muzanire pome, inanasi, ndamugura imbuto. Ikibazo nuko nta, ariko nta kibazo. Urameye tunashoboye. Oya, murakoze. Kandi Imana ikomeze Murakoze. ibarinde. Murakoze, murakoze, ndakugurira, humura, humura. Murakoze. Tuzagaruka tubasure, mugire ikibazo rwose. Oya, murakoze cyane, murakoze cyane. Tuzagaruka vuba. Bose dukumve kubabona mugarutse ku rusengero. Oya, nanjye ndashaka kiravuga akaza gushima Imana, akaza gushima Imana. Tuzabyina, dusirimbe. Oya, nakira rwose. Ni ukuri rwose, tabarebye, reka tugere mu rugo. Murakoze rwose. Bo muri korali ko twasanze. Kandi mukomeze mudusengere, mukomeze mudusengere. Turakomeza dusenge. Mama pasiteri, ngaho ihangane. Komera. Ukomere. Mukomeze mudusengere. Mu ijuru hari Imana. Tujya kugenda tubwire abadiyakoni n'abakuru b'abakorali dukomeze dusenge. Ubu tujya gukora ikipe isenga, kuko urumva Satani aramushaka. Ego. Satani yashatse kumutangamo igitambo, ariko Imana nsenga Haleluya. ntabwo yabikunda. Oya, abigisha twese nidusenga, abadiyakoni bagasenga, oya, bizagenda neza. Kandi mukomere, pasiteri. Noneho Widuherekeze. Widuherekeza. Widuherekeze. Noneho mubwire groupe y'abanyamasengesho badusengere. Yego. Korali dusengere, mwese mudusengere kugira ngo nibura Oya, madamu agomeze agende, kandi rwose Oya, nanjye ubwanjye azakiruka amahoro. Nanjye ubwanjye bindekere nanjye. Oya, murakoze. Imana ibarinde. Yesu Murakoze. mubane. Murakoze, mujyane n'Imana. Yego, murakoze namwe. Murakoze, murakoze. Ujye ufunga umunwa utazarinkorera supaguru ku munwa. Waraturinze Mana, ushimye uzikurinda. Waraturinze Mana, ushimye uzikurinda. Waraturinze Mana, ushimye uzikurinda. Warinze mama pasiteri, ushimye uzikurinda. Warinze abakristu, ushimye uzikurinda. Waraturinze Mana, ushimye uzikurinda. Warinze mwarimu wacu, Ushimwe uzikurinda. Waraturinze Mana, Ushimwe uzikurinda. Haleluya. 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 Abakristu bene data, haleluya. Amen. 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 Rero mwakoze cyane. Ariko ndi mu byo twateranye, urabona ukuntu dusa neza sha. Amen. Duteramiye Imana. Amen, amen. Babinejeje cyane, umwe ngo amena. Amena. Kuri uyu munsi wo guterana rero, njye nanezerewe cyane. Urabona ko twitabiriye itorero cyane. Dukomeza kuba kwitwara neza mu myitwarire ya gikristo. Amena. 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 Amen. Rero nk'uko bisanzwe, amavuna yacu nk'uko bisanzwe nimenyerewe, dusanzwe duterana kuri uno munsi, ariko turararitswe umunsi ukurikiyeho haba hari ibintu byiza cyane. Amena. Amena. Nagira ngo mbasabe rero mpaguruke duhe Imana amashyi, twakire pasiteri wacu ageze mu itorero ryacu, maze adufashe kuyobora rino sengesho. Haleluya! Amena. Vuga uti amen. Amena. Haleluya. Haleluya. Yesu niyamamare. Yesu niyamamare. Yesu niyamamare. Haleluya. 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 Yesu niyamamare. Yesu niyamamare. Umwami wacu niyamamare. Murakoze cyane. Ndabanza gushima Imana yandinze, ikandindira umuryango, ndetse ikandindira madamu nkunda cyane. Ndagira ngo madamu wanjye rwose nkunda cyane w'icyitegererezo abanze ahaguruke, nshime n'uburyo Imana yamurinze, hanyuma ubundi dukomeze amateraniro yacu. Chérie, haguruka, abakristo bari bamaze iminsi bagukumbuye, hanyuma ubundi ubasuhuze, ntibari baguherutse. Dushime Imana yakurinze impanuka, hanyuma ubundi dukomeze amateraniro yacu. Haguruka usuhuze abakristo. Yesu ashimwe. Ahimbazwe. Amena. Amen. Igice cya 3, umurongo wa 9 kugeza ku wa 10. Iri jambo nari ndimo ndyamye, numva Umwuka Wera nzamo, numva ararinyeretse, ndavuga nti iri jambo niryo ry'umunsi kugira ngo turihereho twumve icyo Umwuka abwira amatorero. Mu Migani, igice cya 3, umurongo wa 9 kugeza ku wa 10. Waturinze Mana, ushimwe uzi kurinda. Turinze Mana, ushimwe uzi kurinda. Waturinze Mana, ushimwe uzi kurinda. Warinze pasiteri, ushimwe uzi kurinda. Waturinze Mana, ushimwe uzi kurinda. Warinze mama pasiteri, ushimwe uzi kurinda. Turinze Mana, ushimwe uzi kurinda. Turinze Mana, ushimwe uzi kurinda. Warinze abakristo, ushimwe uzi kurinda. Turinze Mana, ushimwe uzi kurinda. Turinze Mana, ushimwe uzi kurinda. Turinze Mana, Ushimwe uzi kurinda. Uri Uwiteka gitare gikomeye, ndagushimiye cyane kubw'abakristu bitanze aya maturo yavuye mu byuya byabo. Ujye mu mifuka yabo buzuze, ujye mu bigega byabo buzuze, ujye mu maduka yabo buzuze, ujye mu masambu yabo buzuze, oh, wuzuze ubugingo bwabo. Yedikide sente keberankire irisiyebeketire. Oh, bafashe Yesu Kristo, bana nabo, bagirire neza. Ngaho Witeka rero, nsengeye n'umwanya w'ijambo, tujye kumva ubutumwa bwawe bwiza. Ngaho wigure tugire neza, ngaho ngwino ubane natwe. Twigendere mwana we, twigere kwibera mu rusengero kwa so, nta mahoro twahabonye, twigendere. Tugiye kujya noneho muri Zaburi ya 70, umurongo waho wa 1. Haranditse ngo: Mana tebuka unkize, Uwiteka tebuka untabare. Amena. Hari ibibazo byinshi tujya duhura nabyo. Ariko ni byiza ko duhamagara Imana yacu kugira ngo itebuke, idukize ndetse idutabare mu byo duhura nabyo. Amena, amena. Musenge, musenge, ashobora kuba ari amashitani yamufashe. Chérie, mutere amakorasi yo gusenga, no gusenga ntabwo abadiyakoni muri no gusenga. Mama pasiteri. Yemeze bite? Ni ugutokesha abadayimoni. Mu minsi ishize Satani yaramwibasiye, yari imutwaye kubw'impanuka. Ubu nta abandi badayimoni baje. Satani ashaka kumutangamo igitambo. Ni ugusenga. Ni umwana se kumuzana? Aya ni ugusenga. Ubwo ni amashitani. Hari abantu bajya batugenda ubwo wasanga bamwoherereje. Mama pasiteri, imeze ute? Ni amashitani. Musenge, muhimbaze Imana, amashitani mwirukane imyuka mibi. Twakinze. Ni ukwirukana imyuka mibi. Mukristo wavandimwe, rero murabona ko bitoroshye ibibaye kuri pasiteri wacu, mama pasiteri. Murabona Mama yabaye Jedeni, mama. Ibintu ni ibiki? Kuko uzanye na mama, mama byagenze bite? Jedeni, mwana Mama pasiteri, wanjye. Bigenze gute? Mbwira. Mama yarwaye. Bigenze bite koko? Ni ugusenga, ni abadayimoni. Bigenze gute koko? Ibintu byose muri kwibwira Aya ni abadayimoni. Tubwire. Siko kuri njyewe nje gutura. Ibintu bike tubwire. Oya. Kandi ndabinginze, mureke njyane nsinzire. Oya, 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 oya. Mwana wa Ese ni ntibishoboka. None wenda twasinzira n'umunsi umwe cyangwa n'amasaha. Oya, oya, ntabwo bishoboka. Ntimwumve se? Mubaje kwibera hano. Oya, ndababwira ni amashitani. Bigenze gute? Oya, ni amashitani, ndababwira musenge mwirukane imyuka mibi. Rero itorero ntabwo nzanarigarukamo nimanuke. Oya, ni amashitani, mwumve. Ahubwo badusubize amaturo yacu. Oya, none se? Oya, ni ugusenga gusa, ni ugusenga. Nta soni ngo mufite. Bigenze gute? Ngo mufite iki? Nawe se uratinyutse, uravuze ngo nanasaze. Uratinyutse nyuma ya byose wankoreye, umeneye n'umusazi. Chérie, bimeze bite? Mwine. Chérie, ntabwo mbyumva. Mbashyeri mu rusengero, mu rugo nkaba icyo ntazi. Koko se? Oya, duse ntabwo. Ni ryari na rimwe mu rugo wigeze uvuga ijambo chérie, uryibuka ugeze mu rusengero? Pasiteri, ibyo avuga ni ukuri? Oya, ahubwo ni ugusenga Imana. Se bitagenze gute? Ni ugusenga Imana. Ibintu tubifata gute? Imana yawe usenga iba mu rusengero gusa, niyo mpamvu nazanye iyi matera ngo mure muri uru rusengero, ahandi ntayo ntayo. Mbese Imana iba ahantu hose se? Iba mu rusengero. Urikoreye ibintu byose. Mbabarire, mbabwire. Amasafuriya. Ceceka. Amavarisi. Ceceka. Tubwire twumve. Bariya bantu bari indanije biriyoberanya ku rwego rukomeye. Narakubwiye ngo hari igihe byose Imana izabitwikurura bimere nk'ibyambaye gusa. Igihe kirageze kugira ngo bitwikurure. Papa wari sinigeze nkubera umugore mubi, ariko we wambereye ihora injomba umubiri wose guhera mu birenge kugeza mu Pasiteri, mutwe. ibintu ni ibiki koko? Mana yanjye, mu itorero koko abantu twe Mwarimu na madamu we babyibuke neza, baza kunsura ntibabeshya ngo naraguye, igare ryarangwishije. Muvandimwe yari yankubise bya bindi byose mwabonaga. Izina rya Yesu. Mperuka kurya umunsi wa mbere nageze mwa ruriya rugo. Icyo ashinzwe ni ukunyurira no kukomeretsa gusa, nta kindi kinamara mu rugo. Naje kumenya amakuru ko mu rusengero mba ndi umugore, niyo mpamvu nje kuhatura, kuko ahandi nta nubwo sinzi icyo mba ndicyo. Pasiteri, wariyoberanyaga. Yankubise mu buryo bukomeye, ambwira ko nimbivuga azaca ururimi, ariko ntashaka nyice, n'ubundi nabirambiwe. Uyu mureba yambaye uruhu rw'intama, ariko imbere ni intare nk'izindi zose. Inzara yaranyishe, mbura uwo mbibwira. Pasiteri, ibyo avuga ni ukuri. Agahora ko ntagira ababyeyi, Ni ntawe ubu- kujya mfite. Uyu Nta mahoro na make nigeze mbona kuva nabaho. Baba we. Rero ntimunganye, nshaka kuko ariho nabonera amahoro, ahandi hose narayabuze. Wambereye umugabo mubi, Imana ntizanakubabarira. Mwana we, pasiteri, ni koko. Kandi abeshya ngo ni umushumba. Byagenze gute? Ese zo wari uragiye, njyewe sinari ndimo. Ese koko Mana. Ababwira ko ndi umugore mwiza. Pasiteri muzima. Ako pasiteri, ntabwo uzi ko nawe watwubakiye urugo koko? Nubatse abandi urwo, ariko ruyereka nta na rimwe yagira inshingano zo kubaka urugo. Turakugaye. Rwose ndatsinda. Ntabwo murabona ukuntu utwite yabwira bakaburara ngo anywe amazi, kandi abandi bagore bariye ibiryo. Ntuka shatani. Mama pate, komera. Mama pate, ihangane. Njyane nduhuke hano mbona. Oya, abakristo mwe rero. Yewe. Ndatsinzwe rwose. Pasiteri koko. Ako pasiteri, ntabwo uzi neza yuko itorero ritangirira Ritangira mu rugo, ntuzi gutera. Uraza kubaka ibyacu iwawe bidogera. Oho, ndatsinzwe, ninkamenya ibyo ni inzira. Ubu se abakiritu bari baratwize? Nsubize amaturo yanjye, nsubize amaturo yanjye. Nkisubireho rwose, ndasaba imbabazi nisubire. Ntabwo nzongera n'iri na rimwe, ntabwo nzongera n'iri na rimwe guhemukira umugore wanjye. Ndasaba imbabazi n'imbere y'abakristo bose. Imana, namenye ko igira imbabazi. Oya rwose, mbabazi, ntabwo nzasubira rwose, madamu rwose. Namenye ko igira imbabazi, nanjye nyigisha kugira imbabazi. Oya rwose, mbabarira rwose. Ndakubabarira. Yo. Oh, haleluya! Ureba.